Hanyuma Yesu ni muzima uko byagenda kose Yesu ni muzima niyo mpamvu iki gitondo twirata tuvuga ko Yesu ni muzima hanyuma tumaze iminsi itari mike dutangiye kuguma mu rugo cyangwa se kwirinda gusohoka kwirinda guhura n'abantu benshi kwirinda kujya mu ruhame kugira ngo turinde cyangwa se twirinde kugenda dukwirakwiza cyangwa se duhura n'iki cyorezo cya coronavirus ntekereza ko kimaze kwataka isi hafi ya yose hafi ibihugu byose by'isi hanyuma by'umwihariko mu Rwanda cyangwa se mu gihugu cyacu cy'u Rwanda tukaba twarafashe izi ngamba kubera leta guverinema idufasha kureba neza no gutekereza no kureba kandi ibyagirira umumaro abatura Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange ari ababa mu gihugu ari abahanze yacyo ndetse n'abagituyemo kandi badukunze okay hanyuma twese rero leta iratureberera ikamenya ibyatugirira umumaro mu gihe nk'iki kavuga iti abanyarwanda mwese mugume mu rugo mugume mu rugo ntimugira ahantu mujya okay hanyuma bikarangira tugumye mu rugo hanyuma rero ko kuguma mu rugo iki cyumweru turimo ni cyumweru cya kabiri mu cyumweru cya mbere rero twari turi mu rugo cyangwa se cyumweru cya mbere twagumye mu rugo abantu batajya mu kazi abantu batajya guhura n'abantu muri rusange cyangwa se abajyaga mu bikorwa byabo bisa naho ari uguhaha gutanga serivisi abantu bakeneye wasangaga cyangwa se nanu umuntu usanga hasigaramo intera ya metero ariko se ukareba ugasanga haraho ugera ugasanga ibyo bintu ntago byubahirijwe mu byukuri kandi bikwiriye kubahirizwa hanyuma ukibaza abangaba se bo bagendana na gahunda za leta cyangwa ntibumva leta ibyo iba yatangaje ese baba bazi umumaro uwo kuba leta idusaba gukora gutya cyangwa ntago bazi okay mu byukuri rero hari utuntu twinshi dutandukanye twagiye twumva abantu bagiye bakora ingendo ari nko mu ntara yarafite gahunda yo kugaruka agasanga imyanzuro itunguranye yamufatiweho ubu ngubu akaba gicumbitse yesi wowe aho ucumbitse rero kubera wahuye nyine n'ibi biza reka tukubwire ngo ihangane mwene data ihangane muvandi komera ubucumbitse aho ngaho n'igihe nikigera tugasohoka cyangwa se tukemererwa gusohoka ubwo uzafatireho iya mbere okay ibyo ni bimwe rero mu byagiye bigaruka nanone cyangwa se abantu bagiye bagaruka bavuga bati njyewe ndi mu ntara byarangiye bamfatiyeho cyangwa se byarangiye akagozi kantambikiyeho hanyuma nguma mu ntara ku buryo kugeza ubu ngubu abagiye batarasabye uruhushya cyangwa se abagiye kwa kuno umuntu urabona hari ukuntu umuntu ava mu rugo akakubeshya ati ngiye ibunaka ati cyangwa se ngiye mu mujyi ndaje mukanya ajya kumva yafashe imodoka ari rubavu hari ubwo abikubwira ati byatunguranye bene abo rero bagiye bagera nk'aho ngaho bikarangira bafasha amaroji cyangwa se bikarangira bagiye gucumbika icyumweru cya kabiri kikaba kibasanzeyo aho bacumbitse abangaba rero nabo barimo baratabaza bavuga bati rwose aha hantu byoroshye ibyo rero ni bimwe mu byagiye bigaruka cyangwa se mu byagiye biranga iki cyumweru tuvuyemo nanone kandi uretse ko n'iki cyumweru turimo nanone hari abantu byumvikane ko bakiriyo ntago n'ubundi baravayo baracyariyo hanyuma rero ko uko bakiriyo niho barimo bavuga bati natwerega ntago tworohewe ntibitworoheye birumvikana hanyuma yaho gato nanone usanga abantu benshi hirya no hino aho bari bataka inzara bavuga bati ntago muzi ukuntu inzara itumereye nabi mwa bantu mwe inzara irimo iraca ibintu twaryaga ruko twasohotse okay none uyu munsi ngiye bagafuna rimfite ko gutekamo igikoma abana banjye bakipfira ugasanga nako konyine ariko dushimira leta dushimira ibigo bitandukanye by'abikorera ndetse dushimira n'abanyamadini batandukanye bagiye batekereza ku rubanda cyangwa se ku bantu badafite ubushobozi birumvikana bwo kuba bagira icyo bafata cyangwa se cyabafasha mu buzima bwa buri munsi bijyanye n'ifunguro hanyuma bakagenda babafasha ku bijyanye n'ifunguro niba nawe warabikoze
wakoze neza wagize neza birumvikana nawe Imana iguhe umugisha kandi izakwibuke ku munsi w'ibyago n'amakuba kuko nawe watabaye abandi uko wari ufite unanyanyambira abantu n'undi Imana ntago yaguha cyangwa se yakubaza ibyitaguhaye okay hanyuma si byo gusa abandi rero none harabagiye bafatwa n'inzego z'umutekano kubera ko banze kumvira cyangwa se banze gushyira mu bikorwa nimwigira ibigande rero muzamuhuye n'ibibazo aho ngabo benshi bagiye bacibwa amande twagiye tubona amafakture menshi asirikira ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kuri social media bavuga bati uyu runaka bamufatanye agasuzuguro yarafite agasuzuguro kuko ntago yubahirije gahunda za leta wajya kumva rero ngo bamufunze okay abandi ukabona nabo babahaparitse ari ku muhanda kubera iki ntago bumva ese nuko utumva ese n'ubuzima bw'abacanze ese biba byagenze gute aha abandi rero nanone ingendo zababanye ikibazo abari barigize nabi baranze kuva mu rugo batangiye gutakaza ibiro sport ni danger byaba ari ngombwa ko ava mu rugo akagenda n'amaguru ugasanga umuntu akoze ibirometero 10-15 yari yaramenyeye kugenda metero 10 akabateza akamoto abo ngabo rero nabo bahuye n'ibibazo muri iki cyumweru cyatambutse birumvikana hanyuma telefone ni 0-7-8-10-6-24 nawe utubwire muri bimwe uwumvishe byagiye bigaruka muri iki cyumweru turangije 0-7-8-10-6-24 niyo nimero iduhuza hano kuri radio umucyo hanyuma nuza kumpamagara wowe uraza kumbwira byari bimeze bite byari byifashe bute ubundi mu bisanzwe ibyiza nk'ibyo wabisanga ni ku 118 umucyo FM Radio Mucho, alo. Aramutse neza ikuzo. Aramutse neza muvande, witwa ndoherereye he? Witwa Regis Igikondo hano kuri Mugasekero. Regis Igikondo Regis we. Yego. Hanyuma icyumweru cy'ambere cyararangiye turi mu cyakabiri. Ibi bintu bintumvishe bidasanzwe byawe mu cyumweru kirangiye ni ibihe? Eh, icyumweru kirangiye rero abantu zarahira bishe abantu urabona ko hari ikintu cyagiye gihinduka mu buzima ni ukuvuga ngo rero abantu urabona hirya no hino barihebye kubera nyine kubera kutagira ubushobozi nyine abafite ibyo kurya nyine nabyo bigiye gushira urumva batari basanzwe babifite urabona ni ikibazo gikomeye cyane tuvuga ngo mu byaranze iki cyumweru gishize ni inzara iza ku mwanya wa mbere yewe ni inzara rwose ni inzara akoze cyane okay ngo ngwinzara niba yaje ku mwanya wa mbere hanyuma mwewe wanyu cyo wumvije kidasanzwe n'iki radio umucyo hano waramutse neza witwa nduherere ko kuvuga buhoro nk'umuntu ukiryamye witwa Nasi witwa Nasi Nasi ndikishukiro Nice kicukiro iki cyumweru cy'akabiri turi mu rugo hanyuma icyabanje ni biki byakiranze cyane cyane wabonye bidasanzwe cyangwa udushya wumvishe twabayemo numvise ari inzara cyane abantu benshi bari gutaka inzara Imana idutabare ni ukuri pe hagiye icya gatatu abantu basara reka pe ehe ko hari ukwezi kose uzabigenza ute ntabwo twaba tukiri mu nzu rwose pe okay hanyuma ingamba zo kwirinda murimo murazigenza mute cyangwa murazikora mute ku cyumweru kirangiye twaragerageje pe twagumye mu nzu tugiye no kwihangana n'iki ngiki tukomeze tukurikize gahunda za leta
ariko rwose pe Imana iturengere nagiye uwundi munsi yongera Imana iturengere n'ibyo kiri kuyibarira kongera ariko leta irimo iragenda ifasha abantu batagize batabonye ubushobozi bwo kugira stock cyangwa se n'amatorero yanyu ibyo bintu se ntago byabaye kicukiro ntago ari bose pe eh ntago ari bose kubera yuko kandi niyo yabiri kubafasha ntabwo biriya biro bitatu n'inshuro batanga ntabwo umuntu yaba afite abana barindwi batanu umbwire ngo barabirya saa saba ngo babisubire na nijoro none se abantu bose babaha ibiro bitatu abafite famiye y'abantu batatu barindwi icumi bose ni ibiro bitatu baranganya vrema aho nagiye mbona babitanga nabonye banganya pe Okay, wowe sinzi ubushobozi bwawe ariko se hari umuturanyi waba wararebye cyangwa se wowe warushonje hari wakurebye Jewe Jewe nimishije abo tubana turasangira Nabo bahisha tugasangira twebe twibaniye neza mu gitangu nta kibazo rwose Hanyuma nihagira usohoka akajya hanze ndumva mubanye neza muri benshi nihagira usohoka akajya hanze niyinjira mu gipangu ajya abanza akaraba intoki Arabizi yinjira tumuha isabune n'amazi Yakoze cyane Yego murakoze nawe Ndetse ngo n'abacuruza mu masoko atandukanye acuruza ibyo kurya cyangwa se ibiribwa ngo nabo bagiye babura abakiriya ngo kubera ko ngo bagiye babatangira bakabuza kuza mu isoko Ahubwo se bo baciye bagiye Allo Igitondo kiza muvandi witwa nduherehe Emmanuel Inyamaga mu njya w'abantu sagina akanyarwanda. Uvuga cyane si nkumva muvande. Emmanuel Inyamaga be. Emmanuel Inyamaga be, Inyamaga we mwaramutse mute? Tumeze neza turashimwa na twabonye agacyo. Ah, Inyamaga we mwabonye agacyo. Hanyuma Inyamaga be se murimo muririnda mute iki cyorezo? Ngo nyine ntabwo tugomba kuva mu rugo nyine. Eh. Munagomba kuhabagiye nko guhakongera hagaruka nta kibazo ariko ngo hari gahunda yo kuvuga ko abantu benshi bari mu mijyi bamaze kubona isomo ryo kuba mu mujyi ngo nyuma y'iki cyorezo bose bazimanukira bakigira mu cyaro gutura mu cyaro ngo kuko abantu bari mu cyaro ariko turi na nyakubahwa ko yabivuze ubundi baje gutura mu cyaro naho hagakomera abantu ngo bepfiye ngo mu cyaro ngo muci ibitoki nta kibazo ngo bijumba murakura ntabwo ari bose nyine ariko nta kibazo cyane tuba dufite eh Okay, hanyuma mu tuntu twabaye kudushya cyangwa se mu binumvishe bikomeye byabaye muri iki cyumweru kirangiye nibi. Ibintu bikomeye na urabibona nyine kuba abantu batasohoka nyine nagashya kabaye rwose. Uduhaye ishusho y'iwanyu aho ngaho utuye we utuye mu murenge? Umurenge wa Buruhukiro. Buruhukiro, umurenge wa Buruhukiro. Hanyuma abaturage benshi ngo barasohoka bakajya mu murima guhinga. Iwanyu hari abajya guhinga? Eh bahinga batejanye nta kibazo bakwishyiza amategeko ya leta. Ehe. Okay, araguze cyane. Yes, ngo bintu byaje biranga rero iki cyumweru cyangwa se niki kiturimo uyu munsi no kwa bantu benshi bari mu mijyi cyangwa se cyane cyane mu mujyi wa Kigali bajya babuzwa kujya mu ntara iwabo cyangwa se aho bajya baturuka birumvikana wenda baje nk'umukazi gatandukanye ngo usanga bakubita gatoki ku kandi bavuga batereka nk'ubwiza ukuri uyu mujyi mwugume mu mwenyine Radio Umujyi Hello emi waramutse mwaramutse neza Yes nashimwe sunahimbazo igitondo cyiza Igitondo kiza urakoze cyane mamanzi okay imasaka mwe mumeze mute Masaka turashima Imana Nibiki wumva bidasanzwe byawe mu cyumweru cyashize Bidasanzwe ni inzara Ariko se inzara yabaye ikibazo Bidasanzwe ni inzara no ku makuru Hanyuma ikindi nabonye nuko hari abantu bagiye bava mu mujyi wa Kigali bagataha mu ntara n'amaguru hariho numvishe nanjye rwose twaganiye ejo ambwira ko yatashye mu ntara n'amaguru cyane ariko ibirometero hafi birenga 30 umva umutima urandiye musaza wanjye nyine ari Karongi yarampamagara ambwira tuzi ko hari abatipe bari kushaka kujya mu Ruhengeri cyangwa ku Gisenyi bakaza bagahingukira hano cyore kubera guciye ubusamo ntibamenye aho berekeza yewe tawe Ubwo rero ni hatari nyine abantu barikanze bamwe baravuga ati ndarira dutsinda I Kigali bahitamo kuvuga ati reka twigendere hakiri kare n'amaguru
gusa abandi baracyari mu mujyi ariko abenshi bafite akaga k'inzara cyane cyane ariko cyane bikabije. Aha, kadutegereze Imana. Ikindi nabonye nuko ejo narebye amakuru mbona mu gasata nyine nabonye abantu barimo barira bavuga ati inzara iratwishe. Hanyuma mbona umumama umwe ngo sinzi umuntu ngo w'umuvandimwe ngo wari wamuhaye igitoki, yamuhaye ikira cy'igitoki, yamuha n'ikira cy'ibirayi arateka. Hanyuma arateka ijya apesa biterese ku meza niba yarabishyize muri saro, ajya kureba umwana ngira ngo yagira ngo aze basangire, agarutse asanga babijyanye cyore agatoki kose yari yatetse. Umva gashya. Ubwo rero ni hatari inzara yo ni hatari irabahemuza. Urakoze cyane. Gusa ariko tukomeje kwirinda. Amina. Mm. Gubwa neza rero. Aho n'udushatwa rwo twagiye tuba muri iki cyumweru birumvikana umuntu nyine yatetse hanyuma birya bitereka ku meza agiye kureba undi mu cyumweru ngo aze basangire, amubyutsa agaruka asanga bamaze kwikorera ibiryo babitwaye kera. Radio Mucyo, alo. Alo. Ndabumva. Mwaramutse neza. Mwaramutse cyane. Ninde tuvuga nuherere he? Ehize ni Kinyinya. Kinyinya witwa? Ehize. Okay, Kinyinya murimo murarwana gute no kwirinda iki cyorezo? Twese niguma mu rugo. Mbese ni ukuguma mu cyumba. Okay, turi mu cyumweru cya kabiri. Icyumweru cya mbere n'udukiwumvishe twaranze kiriya cyumweru. Njye cyo numvishe mu cyumweru cya mbere ni abantu batanze ibyo kurya bamwe ntibabibona abandi barabibona. Ariko nyine usanga bamwe nyine babeshya abandi batavugisha ukuri. Usanga? Bamwe batavugisha ukuri. Babeshya? Gute? Hari ababibona bakavuga ngo babahaye duke na muri nyine ari bwo bavugisha ukuri, ariko we n'abatabibona kandi byari ngombwa ko babibona. Aha, mbese ntibemere ko babibonye kandi babibonye? Arabona ntibabyemere ko babibonye kandi babibonye. Wowe se wenda sinzi ubushobozi bwawe, mu bushobozi wari ufite hari warebye cyangwa nawe ntibyari bikoroheye? Nanjye ntabwo byari byoroshye kuko mu bushobozi bwanjye nari mfite nagiye mpa guteka tugasangira n'abantu b'inshuti zanjye duturanye, tugasapikanya mu rugo nta kibazo. Ok, urakoze cyane. Nanjye murakoze. Ok, ngo hari abasore rero nabo ngo bari muri ghetto cyangwa se zanze abasore bakunda kuba bibereye murabizi nawe, ariko ngo baje guhura n'ibintu bikomeye cyane. Nabandi Nyamirambo ngo nabo bari batetse rero hanyuma bajya mu nzu barimo bareba filime, umwana arabacunga ku jisho ngo nawe rwose ngo araza ahita aterura agasafuriya arakabebetana, bamufasha bikutseho basanga ntacyo bamukora n'ubundi baramwihorera. Urumva nabo kwihangana byarananiye, baramukurikira babona agasimbutse baramukurikiye, bagera ahantu basanga rwose yamaze kubikubita mu kagurupe ke bari kubisangira. Nanjye singe wahera nyine ubwo abahungu batahana isaha isafuriya yawe bajya guteka ibindi. Radio Mucyo, alo. Alo. Waramutse neza, ninde tuvuga nuherere he? Ni Emendi Remera. Emendi Remera. Fata telefone neza muvandi, witwa nde? Ndacyabungi Remera. Iremera, mwaramutse mute? Baramutse neza, nta kibazo. Iki ni icyumweru cya kabiri, cya mbere ngo byagenze gute, udushya twabayemo? Cya mbere ahantu nateye. Iki ndavuze ngo. Icya mbere yari igihe bitarakomera cyane, iminsi ya mbere nagiye ahantu bita umurenge wa Kinyinya hariya muri Kagugu. Ego. Ntacyo nabonye ni igiti cyari giteye ubwoba. Igiti? Giteye ubwoba kabisa. Gute? Hari hari inkoni baragukubitaga nubwo wari kubura umwana rwose. Igiti cyavuzaga ubuhuha. Byo rero bita muri Kabonde birarenze rwose, yigira umuyobozi kabisa. Uvuye wiruka mbese muri make? Byo rero nahisemo abanisubira mu rugo. Ok, aho ngaho muri nyine Remera ho ni sawa, nta kibazo kugeza uyu munsi? Arebye, turashima Imana nyine
kwirinda ndabiraho. Okay, mbese mukomeje gahunda yo gukaraba mu ntoki? Ako kana rwose. Uri umusore se? Ando umusore ba. Geto rero tubwira uko geto imeze ngo abatipe b'inyamirambo ngejo ngo umwana arabakosoye irukana isafuriya ibiryo bimaze gushya. Ni imvange bari batetse. Ntabwo ndagiye tandara rwose. Ndacyarirwa. Ndacyarirwa. Eh wowe nta kibazo ufite sha wori ndara kirambaho ngaho nta kibazo. Arakoze cyane umusiribateri twavuganaga nawe. Nawe ni we ariko baracyari mu rugo. Uwo mama na papa nibo bireba. Okay, hanyuma wenda usibye iki cyumweru turimo na nacyo ntekereza ko hari bizaba bigenda bigaruka bikiranga. Hari unyandikiye nawe aravuga ati icyo twe tumenyereye nka gare ya Nyabugogo ubu yahindutse isoko. Nako nagashya ko muri iki cyumweru gare niyo yahindutse isoko. Birumvikana rero hari ibintu byinshi bigenda bihinduka, ariko cyane cyane usanga abantu bagaruka bavuga ngo inzara ni danje, igiti nacyo ni danje, siporo nayo kugenda n'amaguru bashe gusoka nayo ntago biba byoroshye. Okay, dukomeze kwirinda. Hanyuma kandi nanone nkwibutse ko gahunda ni ugukaraba, wa muco wo gusuhuzanya nawe mukawureka. Tuzagenda tugaruka tureba kandi bizagenda bisigara ubwo coronavirus izaba imaze kugenda ibaye nk'amateka, ariko hari ibintu byinshi bizagenda bihinduka. Abantu benshi ntibazagaruka gutura mu mujyi wa Kigali, abantu benshi bazagumana isuku yo gukaraba ntizava muri bo. Ndetse birumvikana ko mu byagiye bigenda biranga iminsi ya coronavirus itangiye kwivuga nk'amateka, hagiye haboneka igihe gihagije cyo kuganira n'umuryango wawe. Byumvikane ko abantu babonye umwanya uhagije wo kuganira n'umuryango. Birumvikana ibyo rero byose nibyo bizagenda bigaruka turebaho ukuntu iki cyorezo cyangwa se ikabutindi idusize mu bihe bisa naho byagiye bigenda. Hari ibyiza izagenda isiga ariko ariko byinshi n'ibibi, kuko hari ingaruka nyinshi yumvikane zizagenda ziba ku bantu.